inshuti bavandimwe mwebwe mwese muherere ku migabane itandukanye twongeye kubaha ikaze tunabashimira mu gikuri kuba mutwereka urukundo tugafatikanya namwe mu gitondo n'imugoroba biba biryoshye buriya buriya iyo uhamagawe hagomba kuba n'abantu bagufasha kumuhamagara turabahamagariwe ngo tubamenyeshe ibiri kuba hirya no hino niyo mpamvu n'uyu munsi mutubona hano turabashimwe muri mu bihugu bitandukanye mutugaragariza mu gikuri kubana namwe natwe tukabakorera tuzi ko muri kumwe natwe rwose natwe n'impamvu turi yavuze tuti mwaramutse neza mbere ya byose ati Merry Christmas Noheli nziza rwose turabifuriza no kurangiza umwaka muri amahoro nuko reka tubashimire kumwe mufite umwanya mwiza nk'uyu wo kudukurikirana mu kigomwa byinshi cyane mwahagombye kuba murimo kugira ngo mwumve ibyo iyi televiziyo yanyu ibashikiriza mu gitondo n'umugoroba tubahaye ikaze cyane dore turimo turagana umutwegera Noheli ubwo turimo dutegura bya bitwita kwitegura ati Christmas reka dukosore ibyo bw'imirire reka dukosore ibyo bw'imyambarire reka nanone ngusabe ngo kora subscribe kugira ngo ibiganiro bigukurikirane ahangaha uko bigenda bikurikirana tubategurira mu gitondo n'umugoroba bize yibane nawe tuziko mutangiye weekend uyu munsi ni kwa gatanu abantu barimo bitegura binjire muri weekend nimwinjiremo neza kandi mwibemo neza cyangwa ibuje kuburuhuka ahantu ibuka gucana network hanyuma usimbukire kuri YouTube Sultan Online TV urahakura ibintu byiza cyane bituma urangiza weekend umeze neza nuko niyo mpamvu tuba tubabereye maso turi mu makona yose kugira ngo kamera zacu ndetse na mic za Sultan njewe mbyukuri mba mpababereye kuri mikro ni njewe kega izeri zero rimwe mbaha ikaze cyane yego mu buryo bwo kubabera amaso hirya no hino harimo haravuga ibintu bitandukanye ni byinshi twasubiraho tukabisubiraho ndetse tukabizongera tukabisubiraho kugira ngo tubivugeho ariko se niki kirimo kijya imbere niki kirimo kivugwa kuri social medias haba ari kuri status WhatsApp Instagram ndetse Twitter ndetse no kumbuga zitandukanye za Facebook ndetse n'izindi Viber n'abakoresha Skype ese baremo baravuga iki muri bene nyira kivuruga mwese aho muherereye Merry Christmas rwose kuba all stars cyangwa se zanyeri ziratandukanye zimurikira rubanda haba ari muri industry ya music ndetse muri comedy muri filme cyangwa se muri entertainment yose ko ingana mbahaye weekend nziza rwose ngo nikomeze ibanogeraho muherereye nuko uyu munsi reka twigarukire tuvuge kubirimo bivugwa hirya no hino ariko reka duse nk'abakubitira muri East Africa ese East Africa muri bene nyirakivurwa harimo harategurwa iki nuko murabizi namwe mbere yuko ngiye kubivuga hari ikintu cyakomejwe kuvugaho igitaramo gikomeye mpuzamakungu umugani wa bene wacu w'Abarundi kirimo gitegurwa i Kampala aho kizahuza ibihugu bitandukanye habari Kampala abastar bose muri Kampala UG aho ni Uganda aho bazoba ariho tariki 16 bikaba bizabera ku mugwa mukuru Kampala biravugwa ko hariho abashitsi kuva Australia hari aba loko invite bari ababa hamagawe cyangwa se batumiwe muri icyo gitaramo ciza c'umuco hari Kampala hari abazava mu bihugu bitandukanye hari abantu bazava muri Kenya bakaba bazaza kugira ngo dutaramane namwe mwebwe mwese aho muherereye nuko nkuko twabemere rero reka duce hirya no hino ibiriko bitegurwa muri kino gitaramo ciza ikintu tubabwiye cyo cyambere nuko hariho itorero ry'umuco umuco bamwe turimo turagenda dushingukamo ariko buryo ngo bataye umuco baba bamaze kugana ku marembera yo kurangira nuko muri cyo gitaramo hariho abashitsi benshi bazaba bavuye mu bihugu bitandukanye ariko hano muri Kenya social kubeza ndetse ni bande bashitsi bazaba ari abatumirwa b'ingenzi cyangwa se bakomeye bakuru muri icyo gitaramo nuko afite amakuru ko Kanyamukwengo David mfura nzima mumenyereye kuri comedy ko azitabira icyo gitaramo kirimo kibera Kampala afite amakuru ko timu ya Rudoviko cyangwa se kuri Tereziya wa Yesu uwo bita Gaston Irunga umuntu utegura amafilime meza cyane mbara nkuru cyangwa se amafilime nziza nk'umukinnyi numu actor mwiza rwose kuva Nairobi Kenya ubona we arasabwa tariki 16 kuba muri sale zaba imuteguriwe Kampala
hari timu ya Kanyamukwengo, hari Nyiragotomera nawe azaba ari muri iyo event y'umuco, ndetse hakaba na Nyakinchasa. Haravuga ko hari abashitsi kuva Australia bagomba kuzitabira aho ngaho, ndetse hakaba n'umuhanzi ku giti cye witwa Yaka kuva mu Uganda, ndetse n'abastari barahatandukanye bakaba bazitabira uwo muhango urimo utegurirwa Kampala. Ariko nk'uko mubizi, ni byiza ko tuba dukwiye gukora ibitaramo nk'ibi kugira ngo tubane na buri umwe wese ahantu aherereye, ndetse muri ya nzira nziza yo kubana, entertainment by the way, zibe zirimo zigegaho neza. Hazoba ari kuwa kane, hazoba ari na kane Kampala. Ndabiza abantu bose batse hofu kubakora, abadakora nabo tuzi ko tuzabana namwe gatanu kuri gatanu. Icyo gitaramo rero giteguwe gute, birimo birapangwa gute, twashatse kubaza umu manager mukuru cyangwa se uri mutegura icyo gitaramo Kampala. Tushaka kuvugana n'uwitwa Mutabazi, ariwe uri in charge mu ibintu byose, niwuzi nuko buri muntu wese azaba yambaye cyangwa se protocol kuva airport kubashito zavuye mu mahanga kugeza muri sale, se bizaba bihagaze gute. Niyo mpamvu rero uyu munsi cyangwa se uyu mwanya ngira ngo tugumurikire noneho hirya no hino. Bwana Mutabazi, niba unyumva, turashaka ko utubwira amakuru wewe nk'umuntu uri kuri tere Kampala, ese birimo niba mirategurwa gute, igitaramo kimeze gute, kwinjira bisaba iki, ese bizabera he, uturangire twese abari muri Kampala Eugene ndetse n'abari hanze, ese bizaba bimeze bite, naho TV yo ntayindi ni kuri Sultani muzabihasanga. Nuko rero Mutabazi, nimba unyumva tumenyeshe ibiri ko bihabera. Sawa sawa, urakoze papa. Ariko reka nkubwira amakuru nk'uko wabinsabye. Igiterane ko turagitegura cyane kandi kiriteguwe cyane mu rwego rwo hejuru. Tuzaba turi kumwe n'abatumirwa bavuye impande zitandukanye. Turi kumwe na Kanyamukwego uzavuye Kenya, turi kumwe na Rudoviko uzavuye Kenya, turi kumwe na Nyakinchasa azavuye Kenya, turi kumwe na Pierre azavuye muri Australia, turi kumwe na Adonai Ministries izavuye Uganda, turi kumwe na Yaka azavuye Uganda, ni umuhanzi ku giti cyewe, ndetse tuzaba turi kumwe n'itorero ryashije umuco. Abo nibo tuzaba turi kumwe. Uko giteguye rero, aho kizabera, kizabera Kampala aho bita Ganda. Ganda ni muri Wakiso. Hanyuma masaha kizatangira saa 8 zuzuye. Ikizakogwamo nta kindi ni ukugaragaza imico ya shuri yacu murenge, nta kindi. Sinzi nimba hari kindi wawenda wambaza, nakomeza kukubwira ko kunca make ni kuko kimeze, ariko kirashusha abantu baraciteguye, baciteguranye ubwuzu bwinshi cyane. Natwe ubwacu turi kugitegura antuka porno n'ibyishimo byinshi, gusa amafaranga twashyizeho n'amafaranga yo kwinjira kugira ngo abantu nyine twashyize amafaranga yo kwinjira atari menshi, ni umutwaro, ni ibihumbi bitanu, ni ibihumbi bitatu, kugira ngo mu ngeri zose bazabashe kwinjira. Gusa abantu baraciteguye ari benshi cyane kandi tuzaba dufite abantu benshi. Murakoze. Yes, urakoze cyane kuharangira abantu. Ni muri Wakiso, nuko hasigaye tuzitabire turi benshi, hanyuma twibere muri gahunda nziza rwose y'umuco. Itorero ry'umuco kuva Kampala rizakora umurimo ukomeye, hanyuma dukomeze twinjire muri weekend tumeze neza, kuko ari mu buryohe kandi bisa neza. Njye kuri Mike nitwa Kega, nk'ijisho rya rubanda mbandi kuba murikira hirya no hino.